madamu Claudine ijambo ni ryawe. Murakoze. Uyu munsi mwabibonye ko hari imperuka hano kuri radiyo yanyu, ariko naje nirukanka kubera ikibazo cya Karasira. Duhuje amateka, nicyo cya mbere. Yiciwe n'interahamwe, yicirwa n'inkotanyi, arabivuga arabisobanura, buri ruhande rukajya rumureba nabi. Iburyo yabibagamo ndakuzi kuko nanjye hari abenshi bantutse kuri kote zombi, nicyo cyatumye mwiyegereza cyane, mwiyumvamo histoire ye ingera ku mutima nkamwumva. Rero uburyo yabisubiragamo, nubwo bariya abantu ari abagome bamucecekeshaga ngo ntavuge, n'abandi bo hanze ya FPR bakajya bavuga ngo mbese ngo ni ngombwa ko ngo akomeza kubitsindagira kandi bamubuzaga. Njyewe ndamwumva cyane nka victime. Hari ibintu iyo bigeze igihe cyo kubivuga urabivuga. Yarabivuze ati iyo birutse bije umuntu agomba kuruka. Ni mwimagine umuntu ashaka kuruka kabiri, ntabwo bishoboka. Binashobotse byamugwa nabi cyane, ku buryo njyewe Karasira ndamwumva cyane. Igihe cyarageze arabivuga kuri we, abisubiramo arabitsindagira kuko yagombaga kubivuga akabisohora nubwo bwose yabizize. Rero ni ukumwumva, ntihagire abakomeza kumucira urubanza ngo mbese yakurikiye bikomeza kubivuga kandi baramubujije. Oya, byari ngombwa kuri we. Njye ndabizi neza uko bimeze. Nanjye uyu munsi hari benshi bankondana ngo buri mu biti, ngo ni ukwiyerekana, ngo ni bazavuga ibyo bashaka. Ntabwo nshobora kumenya ibirutsi kubera umuntu uri iruhande rwanjye udafite iseseme, utumva iseseme naba mfite kugira ngo ibyo birutsi bisohore. Rero buri muntu agomba kwimenya akirwanaho. Karasira yakoze ce qu'il devrait faire. Je le félicite kubera ko yashoboye kubyikuramo deja, akabisohora akabivuga. Noneho ahasigaye nimugoroba niho nabitekerejeho. Ejo niriwe mbabaye cyane. Iyo mbabaye cyane banza no gutekereza bihagarara, mbitekerezaho n'uriya muvandimwe koko umuntu yamumarira iki kindi. Bariya abantu ko ari abicanyi, ko ari abagome, bagiye kumumazamo iminsi nk'iyo bamajijemo Mitsindo, nk'iyo bamajijemo abandi n'abandi. Gushaka umwavoka kugira gute, numva birandenze, gutekereza birahagarara. Niyo mpamvu naje niruka ndavuga nti reka nze nifatanye namwe turebe ko tubivugaho, turebe uko twabigenza. Murakoze cyane Claudine, wakoze cyane kandi kwihuta gutabara nicyo kiranga umunyarwanda igihe icyo ari cyo cyose. Ejo hari abo twaganiraga bavuga bati reka dutegure imyigaragambyo ariko wenda twazayikora nko mu byumweru bibiri bitaha. Ndavuga nti nimureke turebe icyo twakora hakiri kare. Ikintu cya mbere, impyisi yihubuje ikintu abantu bakora ni ukuyihindura. Ubu nicyo turimo gukora, kandi ntihagire umuntu wibeshya ko ibi turimo gukora nta kamaro bifite. Impyisi utayihaye induru ntirekura. Ahasigaye rero iyo itarekuye idaciriye, ubutaha witega umutego ikaza ikawugwamo. Ubwo ibyo ubutaha nabyo bizaba biza. Ariko reka tubanze turwane n'ibi dufite uyu munsi. Uyu munsi dufite impyisi yashikuje Karasira, iramufite mu majigo yayo. Icyo dukora ni ukuyihindura kugira ngo ishire. Marija, ngaho gerageza kunyumvisha ko abantu ari abavandi. Muri kuri mute. Yewe urakoze Jean Paul. Njyewe ntabwo nkumvisha ko ari abavandimwe, ahubwo ndagufasha kukumvisha ko ari abavantara. Babyumve babyiteho, kuko urebye ibyo bakoreye Karasira twe turabimenyereye, nta n'igishya. Inkotanyi imikorere yazo kuva kera murabizi, umaze gusobanura amateka ye. Mu by'ukuri Karasira ni ikibazo ku nkotanyi, ariko bibagiwe ko bafite igihugu, bari bafite n'inshingano yo kwita ku bana nka Karasira. Aho kugira ngo bamwiteho, umuvandimwe yabivuze ati ubundi iyo abantu bafashe igihugu nyuma y'ibyo twebwe twabonye, uyu munsi twaba tumaze imyaka 27. Mu by'ukuri igihugu kitariyubaka, gishoza intambara ku baturage umunsi ku wundi, ariko cyane cyane abagenderewe ni ba bandi bari mu gihugu dukunda kwita abasope. Abo bantu mu by'ukuri inkotanyi zifite gahunda yo kubatsemba bagashira burundu.
ubundi bakiberaho n'abo bashaka sinzi niba ari bande niba ari abo bazanye niba bazajya kuzana abandi ariko birababaje kubona umwana nka Karasira wabanye ibintu bimeze kuri y'imyaka 27 akomeza kwihangana akomeza gutera imbere agerageza kwirwanaho uko ashoboye aho kugira ngo bo bamufate mu mugongo aho bakomeza kumujomba ibikwasi ni nayo mpamvu byageze aho bigasanga ko yari ihanganye mwibaza imyaka yarafite ari mfite imyaka nka 17 niba ari myinshi cyangwa 13 n'ibindi ibaza umwana w'imyaka 13 wabanye n'ibyo bintu akabona ababyeyi be barapfuye asigaye ari imfubyi na murumuna we akihangana kanamurera akabageza ahageze akabasha no kwiga amashuri ahubwo yari intwari yari umuhanga cyane ariko reba ibyo bamukoreye niyo mpamvu turahangaha kugira ngo twamagane iyo mikorere iyo tunahamagarira abanyarwanda bose abatarakangu abatarabona vrema ikibazo dufite ko dufite ikibazo gikomeye kandi nta muntu wundi uzaza kukidufasha ni twebwe ubwacu twari arebereye abari bakuru yenda kugeza n'ubwo abana nka Karasira noneho baguye n'akaga kameze kuri ubu koko turumva nta responsibility dufite ubu turumva ari ibintu tugomba gukomeza kwihanganira ngo abantu ngo baraje mu gihugu mbere nyuma y'intambara najyaga numva abantu bavuga ngo wivuga ngo baritsindiye sinzi iryo jambo niba murizi mwibuka iryo jambo ikintu umuntu yivugiraga nk'ikintu avuga ati ibi bintu sibyo uravuga iki se ngo ko abantu bitsindiye ese kwitsindira ni ukuza ugafata abaturage usanze mu gihugu ukabagira iPhone igira imfuzo koko iyo uje mu gihugu ukahasanga abaturage ukaza uvuga uti ndakibohoje kandi koko bari barapeboje simvuga ko bakibohoje ko barakiboshye ariko niyo mvugo bavuga kuki bataje ngo batuze bicarane nabo basanze aho kugira ngo babashe no kubaka ibyasenyutse kitsirutuke bavugaga ko ngo baje gukiza abantu ubutegetsi bubi bwaratugize ngo ni igitugu barya niko bavugaga uretse ko ngewe ntazi igitugu badukizaga ahubwo baje kudushyira ku ngoyi tutazikuraho none tugeze naho abana bari impinja batangiye kugerekwaho ngo ingengabitekerezo ya jenoside kandi abo bayigerekaho ari abavictime b'iyo jenoside ni ikibazo gikomeye Jean Paul n'urugendo ntazi uko tugomba kuzarwitwaramo ariko biradusaba nk'uko babivugaga ngo biradusaba imbaraga nyinshi ariko imbaraga nyinshi zirasabwa abanyarwanda bose abumva mu by'ukuri aka karengane kuko abavantara baje kutugira abacakara mu gihugu cyacu abatemeye kuba inkoma amashyi bazavuga akababaro n'agahinda batewe n'izo nkotanyi cyangwa se abo bavantara bagomba gupfa bakava mu nzira ariko nkanabaza ngo ese bazica abantu bose amaherezo ngo ntibazagera ngo bakica kubyo byose ibintu bakora mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'ababo bizabageraho uko ntabwo uzahemukira baca n'umugani mu Kinyarwanda ngo inkoni ikubise mu keba uyirenza uruhu abo bose barebera nubwo yenda bibwira ko uyu munsi bitabageraho ejo bundi bizabageraho ndavuga rero ngo banyarwanda mwahagurutse bitarabageraho mwahagurutse abana bacu batarashira mwahagurutse inzira z'ikigendwa abo bantu tukabahangara tukabareba mu maso kuko ntabwo ubu ngubu sinibaza ko hari umuntu ugifite impamvu yo gutinya sinibaza impamvu yo gutinya kuko watinya utatinya bazashyira bakugereho kuko ntabwo ntawe barebera izuba upfa kuba unyuranyije n'abakantu gato none rero ngewe ntavuga ngo Karasira yabaye intwari yanze gupfana agahinda yanze gupfa ahagaze ahubwo yemera kunigwa n'uwabwire ijambo ibyo yamukoreye ubundi ngo wanga ngo aho kunigwa n'ijambo ngo wanigwa n'uri bwiye nawe rero yanze kunigwa n'ijambo yanze gupfana agahinda
kandi koko nibyo nibareke abantu bavuge agahinda kabo nibareke abantu bifungure bamenye n'uburyo bubaka nahise wowe uzacecekesha abantu buriya babona amaherezo inkotanyi koko nge hari igihe njya nibaza ubabona biriya bintu bishobora kuzamara igihe kingana gute ko nta muntu ubaho iteka ryose nta muntu ubaho iteka ryose nta muntu ugira icyo azimarira umuntu agirwa n'undi nta muntu wigira nubwo bibwira ngo bafite amafaranga ariko iby'isi birashira nagira ngo mbibutse ko baje ntacyo bafite ibyo bintu byose baje babisanga mu gihugu swati barasahuye swati yenda hari n'ababikoreye ariko ubundi baravuga ngo hagume ubuzima ubundi ibintu nibishaka batanze amahoro ku banyarwanda umva Karasira abaye umwe muri miliyoni z'abanyarwanda bamaze gushira imyaka 27 dushatse tuzakore list ngewe ntekereza ko ni umubare tutazi ariko twari dutangiye kubitekereza nabyo tugakora liste y'abantu uko bagiye bagenda kugira ngo iyo liste tuzayishyire mu maso ziriya nkotanyi zikorwe n'isoni kandi tuzibwire ngo hari kera ni muhagarare turambiwe ingoyi yanyu turambiwe agahato mwicare hamwe dutuze dutunganirwe kandi twese tubane mu gihugu niba mwanze rero ubwo igihe kizagera ibyo byose bakivemo murakoze reka dukomeze tuganire urakoze cyane mama Marie Jeanne urakoze rwose ku butumwa bwawe ndizera ko ziriya nkotanyi zibyumva kuko ikibazo wibaza nanjye nicyo nibaza ntizarangira ryari ariko rero ibintu nka biriya kugira ngo birangire ntabwo byihagarika kambwire ingoma zose z'ibitugu ziragenda zikagera ahantu zikabora zikanukira abantu ariko stili zikagumaho abantu bakinuka bati birarangiye bakiyendinya nkuko Dewe yabivugaga ariko yango bigakomeza ihagaze yewe ndetse kandi igihe ubona ibyuka ishaka kuzuka kandi umuntu yabonaga yarangiye hari igihe bari abantu cyo kubona ukuntu barangiye ubu kuko burungiye barazuza ngo bariyuburura nk'inzoka niko bajyavuga ngo bariyuburura so rero icyo kintu abanyarwanda tucyumve tugishyire mu mutwe nubwo bagenda bakaguruhumba bakanukira abantu gutegetsi bugakora ibintu bibi bwambuga kunukira abantu n'ugukora ibintu bibi bituma abantu babinuba nk'uko tubinuba donc kwiyendinya n'ukwinubira ikintu nicyo Dewe yavugaga ati ni iki navuga mu kinyarwanda bakinuba bakarekarama bakagira byanze bikunze hagomba kugira ikintu kigira gutya kigasunika hari igihe umuntu ajyana agatukura igiti ukagicukura ukabona wakirangije ushaka kugihirika ariko kigaguma gihagaze hasi ukavuga uti ugakorogoshora ugatema imizi yawe ugatema iyiri inyuma ukazenguruka ugatazura ariko kigakuma gihagaze kandi gifite wa muzi principal taragera kuri wa muzi principal rero ntabwo cya giti kigwa ibyo twebwe tubwira abantu buri munsi tubereka umuzi principal ko akaragatsiko kabavana nakafasha ibintu kakabihambira kakaba karahambiriye buri munyarwanda uwo ari we kandi kagera mu bice byose by'abanyarwanda madamu Mwemayire wowe urabibona ute turimo turagenda tuvuga uko tubibona dukurikije ifatwa n'ifungwa rya hutihuti rya Bwana Karasira uzarambaye mama Murakoze Jean Paul kumva ijambo kukubwira uko mbibona se ntabibona nyine ni ukubona ishyano urega kubona inkotanyi ni ukubona ishyano ntabwo wamenye ukubona abavandimwe ariko ngiye mbona n'ubuvandimwe uretse n'ubuvandimwe na mubyara wawe ibintu badukora ntiyabikora uvuga ngo n'ububyara ntabwo badizabwira mara y'abantu ni abavantara ahubwo izina ryabonekeye igihe gusa ngewe kurangira kwa bari abantu uri kwibaza ngo bazanuka ngo baruke ngo nibarangiza be kuva bazahava ndetse si cye bazahava kuko ubundi ngo inkungu zirihiga biriya bintu barimo gukora ni ubukungu ese ubundi batagiye buriya ko ejo bazasaza cyangwa ejo bundi bagapfa
nubwo bajya bavuga ngo umuntu araganga umwana sinzi uwo nigeze kumva numva birinduriye iyo nkuru ku bandi ngo ababyeyi ngo baraza abana babo ngo urubanza rw'abananiye buriya babona batarimo kuraga abana babo urubanza rw'abananiye ushobora ukica ukarinda wowe urundi ukica hanyuma umwana wawe usigiye ubwo butware usigiye ibyo bijurano wibye ukaba umusize ngo azagira ntumusize ngo yice nawe ubwo se ubwo umuraze ahubwo ibyakunaniye warananiwe kumara abantu hanyuma ukamusigira uwo mutwaro nawe ngo yice tuzageza igihe nawe azarunduka rero inkotanyi kurunduka kwazo ko zizarunduka ariko mbabajwe n'abantu bamwe kuri abantu bambabaje ni abasope ariko abasope nanone nongere nigire hirya gatoya mbabajwe n'abaresika abarokotse jenoside yakorewe murambabaza kuko ntabwo urupfu mwapfushije twapfushije ntabwo muruha agaciro iyo mubona mwene wanyu umuvandimwe wa umuntu mwakabereye ababyeyi niba muri bakuru kuri we mukamubera barumuna niba muri bato kuri we mukamubera abasaza be n'abakuru be akagenda mugafunga amaso mukicecekera mukarumagiwa mukaba complice inkotanyi ziha agaciro abacu bapfuye ariko zikakima abacu barokotse ziriya nkotanyi ku bwazo twari gushika noneho zikaririmba jenoside yuko ntawasigaye ziraduhora jenoside yadukorewe jenoside zumvise mu makuru zitigeze zibona jenoside zateje ikatwica tugasigara bya bindi usigara gusa kuko Imana izi impamvu usigaje none barayifata bakanangira bakayitwicisha nanone ntabwo Imana izakomeza kurebera biriya ntibishoboka ariko abacikacumu barimo kurebera iki kintu bakemera kwigira ku ruhande mu ikoti rya FPR bakicecekera bene wabo barimo bashika umva ruriya abandi rutabibagiye nicyo kintu nabasha kubabwira muracecetse muri complice w'inkotanyi zibabeshya ngo zarabakijije zirabasoroma umunsi ku wundi murebe igihe zahereye zisoroma kuzageza ku wanyuma zibasoroma murebe ariko ndabumva urundi ruhande haraho mbumva kuko zaraje zirabashuka zibinjiza mu byaha zibasiga amaraso kuko mutinya ko zavaho ngo hatagira ubabaza ibyo namwe mwakoze ariko nimba mwumva muri abere ntimwari mukwiriye kurebera ibintu nzi ko hari bamwe ngo baziherekeje hari bajya banyibwirira niba ngo baba babonye ko uzi ko ngo navuye mu rwobo rwa metero 19 15 ngo yumva ko ngo mbese umugambi wo guhora harari nge wa mbere ugomba kuba nk'ufite bibeshya cyane noneho twaba twicaranye yavuga ati nacitse ku icumu nanjye naricitseho ati nge baratwirukankanya tugera hana tujya mu rufunzo tujya ntahongana nge ntago nigeze mbi Kigali ariko bantaye mu mwobo ubwo umuntu aba yumvise noneho ko rwose ndi umuntu wo kwizerwa agiye kubwira icyo ashaka avasa akambwira ukuntu yirukankanye inkotanyi zimaze ngo kubarokora uko babibabeshya ngo bafatanyaga nabo nazo kujya gushaka ahasigaye abahutu ngo zibice mu ntera ukabona umuntu w'imyaka nk'iyo mfite arakubwira ukuntu yagiye guhiga abantu ibyo byaha mwisize nibyo bitumye mucece ni nabyo bizatuma mushira kubera ko murarebera ibintu ntimushobora gutinyuka kuvuga ko namwe mwahindutse abicanyi bamwe muri ariko nimba muzi ko murimo abazima mwari mukwiriye kwanga ibintu ukuranga kubyanga wowe umwana wawe wavutse muri 1995 azarikwaho rero nabibutsa ko rwose ruriya abandi rutabibaje umva murambabaza ndetse shame on you murambabaza kuko murarebera abicanyi kandi uko bica ntibazigera babura uwo bica ntibazigera bavuga ko abo bishe barahagije bazica kugeza kuri mwebwe bazabica namwe muzaba mubireba kandi bazabica banabici mwakwanze ibi bintu ubuse murashaka kumbwira ko mutabona ko FPR yicawa murashaka kuvuga ko mutabona ko FPR ihohotera abantu ndetse mutegereje gukora kwicecekera mugapfa nk'udushwiri nge ntabwo ariyo nama nabagira ariko rwose ngewe FPR yo kurinda imuka izarindimuka ndetse si kera ko Imana irabirambiwe nayo ntabwo ushaka kumbaza ute se Imana irabirambiwe mwaravuganye ariko birigaragaza ko rwose ibintu birarambiranye
birarambiranye mumaze kuba ariko FPR iri gufata umucikacumu ikamugerekaho jenoside. Ntabwo Imana yakwihangana kuko Imana yadusize kubera impamvu. Ntabwo ari uko mwaturokoye muri ibeshyera, namwe murabizi ko mwadusoromaga. Ntabwo mwaturokoye, njye ntimwandukoye especially uwumva baramurokoye ni uburenganzira bwe, sinshobora no kubukandagira kuko njye ntimwandokoye. Imvura y'amasasu mwamenaga Inyamirambo yose yamenetseho ndasigara. Ntabwo mwandokoye, sinshobora rero kubarebera murimo kwica ibintu murimo gukora. Imana izabibabaza, ariko abacikacumu barimo gushyigikira ibintu mwebwe rwose simbizi. Igihano cyanyu ntabwo ari uzakibaha, ariko kizababera. Murakoze cyane Mwemayire, urakoze kandi wihangane rwose. Yego ndaje nguhe ijambo Claudine. Urashaka kugira icyo wongeraho? Yes. Mwemayire avuze ibintu bikomeye cyane. Nimugoroba hari umuntu twari turimo kuganira, hari ibintu bari bamwanditseho kuri Facebook, ndimo kuvuga nti mbese mbere y'uko mu kritika Mwemayire mwigeze mwumva ibiganiro twakoranye tugitangira ku Ikamba? Noneho wagira ngo yarari kubyumva, ahubwo kuko uyu munsi arabivuze. Narababwiye nti muzumva ibiganiro twakoranye, twatangiye twese ko turi batatu, duhera ku bantu barokotse, ku bantu bahizwe, turi kuvuga, turi gutanga témoignage uko byatugendekeye, ariko nanone duhamagarira abantu bitwa ngo n'abacikacumu, bavuga ko bemera ko nkuko bivuze ngo FPR yahagaritse jenoside, ngo yarabarokoye. Tubabwira tuti, arabivuze arongera bisubiyemo ati, niba mufite ipfunwe ry'uko hari abo mwaba mwarashinje, nimusabe imbabazi, cyangwa bibe n'uburyo bwo gusaba imbabazi. Noneho uyu munsi muhaguruka muvuga ngo stop FPR urakabije. Ariko byaranze wa mugani, niba umuntu asekurira mu rucaca, uretse ko njyewe mbona hagenda habe evolution, nubwo ari ntoya cyane, ariko irahari wa mugani w'abagambyi. Rero nagiraga ngo nongere nsubiriremo abatwumvise, hari abo naganiye nabo nimugoroba mbibabwira ko mbere y'uko bavuga ngo muvuga abavantara, ariko mwabanje no kubwira abanyarwanda bo mu Rwanda, muhera ku bavandimwe bacu banyu, mubabwira muti ufite ipfunwe niyihangane arivemo, asaba imbabazi uwaba warashinjije abantu. Utarabashinjije nkatwe nahaguruke avuge nkatwe, avuge nka Karasira, abwire abantu témoignage y'ukuntu twagiriwe ubuntu bwo kuba nta bantu twigeze twihoreraho. Hanyuma ubundi abanyarwanda bahaguruke bamagane ububi bwa FPR. Nakunga ko nashakaga kongera gusurinyaho abantu batumvise ibiganiro bya mbere byo kwikamba, bongere baze babisubiremo, bumve ko twebwe dufite continuité, ntibakajya bafata ibintu hagati ngo batangire guca imanza zitampaye agaciro. Murakoze. Urakoze cyane Claudine, wongeyeho ikintu gikomeye cyane ku buryo numva buri muntu wese yakwiye kubyumva, kuko erega kurokoka no kuvugisha ukuri biratandukanye. Nitwa Flora Karinzi, ndabona ndabaza kubashimira ku kiganiro cyiza, ndetse n'abatumirwa mufite abasangwa kuri radiyo Ikamba. Ni iby'agaciro, biranejeje kubona uyu mwanya muwuhariye Karasira Aimable. Arabikwiriye cyane kuko yatubereye intwari. Kuba ari hariya ntekereza ko ntabwo Karasira uko muzi buriya arumva ari fiyeri, aravuga ati byibura naranavuze, ntabwo banzanye naracecetse, naravuze ibyo ntekereza. Ikintu nashaka kubaza, hari akantu gato wenda numvise ubisobanura wibeshyeho, ariko Karasira ajya ntabwo bari hamwe, ahubwo hari ukuntu yabivuze ko mama we bariririma, umwana wabo yaje kurwara korera, umukobwa amusigayo kugira ngo avurwe kuko ntiyari kumukorana urugendo ajya i Kigali, yari yamusize iririma. Nyuma rero mama wa Karasira yaraje, bagomera kongera kuba famiye, ariko aza gusubira iririma kugira ngo azarebe wa mwana yasizeyo ko yorohewe anamubeho. Agezeyo rero nibwo bamugambaniye, bavuga ko avuga igifaransa, ko hari ibyo yabwiye abazungu, baramwica.
bakarasira rero barategereje baraheba, noneho babonye ataje, papa wa Karasira aravuga ati ariko se ko mama wanyu yagiye ntagaruke, reka njye kureba uko byamugendekeye. Agezeyo nawe bahita bamwica, barategereza bahebye, Karasira nawe ati reka nzajyeyo. Aho ho byo nibyo uko mwabivuze, yagezeyo ko kumwe mu basirikare burya abantu baba bicanye ariko hakabamo n'abazima, yamuriye urwara aramubwira ati barabarangije nawe bagiye kukurangiza nyaruka, nuko yarokotse. Rero Karasira Aimable ntago yatwawe n'agahinda ngo aceceke, ni ibintu tugomba twese guharanira. Yabaye umuntu w'umugabo cyane, turabimushimira. Ikintu nasaba abanyarwanda barimo kwandika cyane no muri chat bibaza bati dukora iki, tubigenze gute. Njye numva ikintu gikomeye cya mbere cyo gukora muri kano kanya, muri ibi bihe bikomeye kuri Karasira, ni uguhaguruka buri wese akerekana uruhande rwe, akerekana ko ashyigikiye Karasira mu buryo ashoboye ubwo ari bwo bwose. Baba abacuranga indirimbo za Karasira, baba bajya kumusura ari benshi, bakora igikundi, buri wese agira icyo akora cyerekana ko ashyigikiye Karasira Aimable. Ntituzavuge ngo twamukundaga bamaze kumwaka ubuzima, ntituzavuge ngo Karasira tutangire kumuririra kandi hari icyo twagombaga gukora akiriho. Anabone ko afite sosiye yacu y'abantu, abone ko tumukunda, abone ko tumuri inyuma. Naho ubundi byaba biteye isoni kuzongera niyo yafungurwa agasanga ba bantu yirirwaga avugira nta n'umwe wigeze amwitaho. Ni ukuri njye ndumva igihe urugamba rurakomeye, two gucika intege, ariko nk'uko Joseph Matata yabivuze ndetse na General Emmanuel Habyarimana, ntago uru rugamba rw'amasasu cyangwa iki. Abantu bashobora abantu bashobora kugenda bakabohoza iki gihugu, bagahoremesha izi navuga ngo ababicanyi, aka gatsiko k'abavantara bose bakamanika amaboko. Abaturage bonyine nibahaguruka bagahagarara, ntabwo bisaba amasasu, nta kindi kintu bisaba. Birasaba byonyine kumva ibintu kimwe, bakabona ko uyu munsi ni Karasira. Batangiye bafata umwe, abantu batagira isoni zo gufata umuntu biciye ababyeyi, bakica abavandimwe be, nawe bakaba bamushyize ahantu nka hariya kandi yaranabigaragaje. Ni ibintu byerekana ko nta n'umwe bazasiga. Rero abantu nibahaguruke, duhaguruke twese, tubasabe kuzamura amaboko, bave ku butegetsi, bagende kuko bararambiwe, barimo gukora ibintu biteye isoni n'agahomamunwa. Murakoze cyane kumpa uyu mwanya. Urakoze nawe Flora, kandi turagushimiye ku bitekerezo byawe byiza ndetse n'ubutwari ufite no kuba utabariza Karasira. Ejo bundi twatabarizaga Idamange, none dore Karasira nawe bamugeretseho. Abanyarwanda twese dukwiye guhaguruka koko tukagira icyo dukora. Claudine, wowe urumva bizagenda, tuzakomeza uvugira mu mubiri gitu, bizarangira ryari? Tuzambare combat yo kurwana n'abari abantu, tuzafata amabuye tujye tubateraho duhe nabo, cyangwa ari duhurira muri metro dukunje amashati turwane? Bizagende aba bantu, ibi bintu bizarangira kuko bigomba kugira iherezo. Pakesa so igomba kugira iherezo, bizagende ubu niho tugeze. Urakoze. Ibyo twavuze tubivugaho nyine muri iyi minsi. Twebwe nk'abanyarwanda bari hano hanze, ikintu tugomba gukora cya mbere, nubwo dufite ibitekerezo bitandukanye, tukaba turi mu mashyaka atandukanye, turi mu masosiyasiyo atandukanye, ni ibintu byiza cyane. Kuri njyewe ni gutyo mbibona, nkora mbivuga, Jean Paul Dore tubivugana. Ntabwo ari ngombwa ko abantu bose bajya muri MND, bajya muri FPR, bajya muri RNC, ihuriro nyarwanda. Oya, bamwe bavugire ku ikamba, abandi bavugire ku isi n'ijuru, abandi bavugire ku buri muntu ku iradiyo ashaka. Ariko nihagira igikorwa tugomba guhuriraho, cyane cyane nkatwe turi hano hanze, tuzi abantu bahereza imfashanyo u Rwanda, nimuze abazi kwandika mukompoze mwandike, abandi dusinyeho, abandi tubyohereze, tukoresha amatwita. Nta kuyikoresha ni iminota 2. Ejo bundi hari umuvandimwe nabibwiye, arambwira ngo mwebwe mukiri abajene ngo nimubikore, kuko gucreate Twitter bisaba ikintu kingana iki.
naho ikibazo kiri epuruta twabibonye ko iyo abantu batwise ari benshi umuntu mubwira agira akabyibazaho abantu barenze ijana n'igiki kibaye hari aho twabikoze baduha audience rero gushyira hamwe juste ku kintu gitoya cyane nibaza ko ari cyo kintu c'est la moindre des choses à faire nk'abantu bari hano hanze tugashaka hakagira ekipe ishaka abantu bafasha u Rwanda tukabitaho tukabamenya indi ekipe ikamenya kwandika ikabandikira abandi tukabisinyaho abandi bakabyohereza byaba ngombwa hakagira na delegation igenda icyo ni cyambere abantu bari hano hanze twakora cy'ingenzi tunegirija abantu batitaho wenda hari ubwo twongeye kukivuga dushobora kongera kubihagurukira nabonye abanyarwanda kubabwira ari ugusubiramo kenshi nk'abantu rero bari mu Rwanda ngewe mpora mbivuga umunsi bishe ababyeyi banjye bakuru banjye baritemo narigoma barambwira ngo ugume igoma uhita ufata indege ujye iki Kinshasa naravuze ntabwo nshobora kugenda ndi hafi yabo muri kwivuga muri mu Bufaransa abandi bari mu Busuwisi ntabwo nshobora kugenda ntamaze kubona byibura ukuntu mu rugo byagenze uyu munsi nibyo bituma ntanga témoignage byibura abantu bakabyumva naho ubundi birwa bavuga ngo none se ngo bene nyakuru ngo batabivuga ngo kubera icyo uvuga wenyine havuga nuko njyewe nabibonye n'amaso yanjye mwimagine yibaye ntarabibonye abantu iswe baba babyemera icyo ni cya kabiri rero naragiye njya mu rugo nkora constat ndabibona bishobore kuba byaranangabanyirije ahari ku gahinda nari mfite kuko hari nka bakuru banjye babiviva nabi cyane kundusha kubera ko ahari nibaza ko batabibonye nabo hari igihe bangirira impuhwe ngo ibintu wabonye ahari byatumye nanone ugira agahinda kenshi ariko tubiganiraho tukuzuzanya tugahozanya Imana ishimwe niko nabivuga rero namaze kubireba ntago narekeye aho gusa nahise njye Kigali muri Riprodor ndagenda ndabivuga uko byagenze uyu munsi Amnesty International yarabyanditse ejo bundi narongeye mbitangamo ubuhamya babirebe neza muri Amnesty International namaze kubivuga kuri Riprodor bakuru banjye bari naha nabo barabisakuza noneho haza umuntu wo muri Amnesty International wo muri Canada aza kundeba ndabimubwira uko byagenze ndetse mubwira n'utuviraje twari duturanye ukuntu biciwe no kubabisha rero biceceka abantu bari mu Rwanda cyakoze nabonye barateye intambwe nyine turababwira ngo nibadufatira amafilime batwereka ukuntu byagenze bateye intambwe ariko nibongereho nanone ikindi cya gatatu abantu bari mu Rwanda mwaba abahutu mwaba abatutsi hari ibyo nari maze gushimira none hamwe mayire turi kuvuga tuti abarokotse nimushyireho ingufu abari mu ipfunwe ry'uko bashinjije nibarekeraho n'igihe kirageze noneho bakora igikorwa cyiza iyo mvuze rero ngo abarokotse bamwe bakambwira ngo mbese ngo urirwa ugira warokotse umututsi kurokoka ntago ari ubwoko nongere mbisubiremo nararokotse kuko nahizwe sinicwa nararokotse noneho rero banyarwanda bari mu Rwanda murekeraho muve mu bwoba ndabwira ko njyewe natabaje nimukomeza kuguma mu bwoba uyu munsi mvuze uyu munsi gusa ntavuze n'ejo bundi abampamagaye Claudine dufashe turahinga ntibyere Sebeya yarabijyanye Sebeya sitabijyana ubwo butegetsi bubitaho ubutegetsi bwaje kwiba ibintu byacu twese bajyana muri FPR yabijyanye bajye bareke kubishyira Sebeya ntago ubutegetsi bwa Paul Kagame buzigera buzana abagronome n'abaveterineri ngo bakoreshe imiringoti cyangwa ibiki namwe ntago bazigera babaha urota yo kujya kubikora bazakomeza babahige rero aho kwirirwa mu nyandikira ndabinginze noneho mbasabye n'imbabazi ndababwiye ko nta mfashanyo zanjye muzabona mu gihe mutari mwahaguruka ngo mujye gutabariza bakarasira bafashe risike nk'iyo nanjye nafashe bakaba baravuze uko byagenze ibyababayeho niba mwebwe mutazi kuvuga uko byababayeho kuko mwese mwariciwe ndabazi mwese nk'abaturanyi banjye uwo baticiye se na nyina bishe data kandi murazi akamaro yari afite muri kariya gace twari dutuyemo nk'uko namwe baso bari bagafite baracyariho ariko murebe ukuntu FPR yaduteje ubukene abari bashoboye kubaho irabica no kubeshaho sosiyete irabicira amara rero nimurekeraho aho kunyoherereza amawudiyo kunyoherereza message muhaguruke
muhurire hamwe mujye inama muri karitsiye nk'uko twabigenzaga, twahuriraga mu masengesho, twarangiza tukajya inama ukuntu kwa gatandatu tuzaharura umuhanda w'iwacu wo kuva ku ruganda rwa Pfunda kugera epfiriya. Namwe rero ni mushake byibura mu bigire groupe de prière, ariko muhahurire munavuga uburyo mugomba kwikiza kariya gatsiko kabamereye nabi gutyo. Ntabwo muzigeza mweza Sebeya itarigeze igomerwa izabijyamo, muzicwa n'inzara, mwicwe n'amasasu, ibirunga. Rero mushatse mwahaguruka mugapfa kigabo. Muzehe Matata niwe ukunda kuvuga ngo kugira ngo shetani izaze nkubita inkonjo meze gutya nunamye, nzahindukira duhangane, uzica undi azagende, kandi mwebwe muzagenda mwemye. Ndumva ari ibyo ngibyo nabwira abantu bari mu Rwanda, nibahaguruke bavuge, nibahaguruke bandike, nibahaguruke biyorganize. Natwe inaha turimo kwiyorganiza, turi kuvuga, tuzareba uko tubigenza, nidushyire hamwe naho ubundi tuzashiraho dushwirire. Murakoze. Murakoze cyane, murakoze Claudine, utanze ibitekerezo byiza. Aravuga uti mwandikira abaterankunga, mu tweetinge, mukore za tweet, mwandikira abantu bose, mwohereze. Hanyuma kandi abari mu Rwanda mugerageze mukuru uko mushoboye kose kugira ngo mugire ikintu muhurizaho, mwumvikana mugomba gukora cyo kuresista kuri karagatsiko. Ibyo rwose nanjye turabyemeranyaho, ndanabishyigikiye cyane. Birumvikana karagatsiko kabashyiramo bamaneko benshi. Nkiba mu Rwanda aho nari ntuye, nari mfite bamaneko babiri bashinzwe urugo rwanjye. Babiri baraje bakodesha inzu icyumba kimwe imbere y'urugo yaho twari dutuye. Nasohoka batarasohotse uko nyine nari nariyamamaje mu budepite, ubwo nahise njya kuri liste. Haza abashyitsi, bati haje abashyitsi. Twanywa icyayi hanze tuganira, bati bakoze inama. Ubwo kandi niko ibyo nkubwira, narahamagarwaga, mwakoze gutya, hari abantu baje iwanyu, hari ibintu byagenze. Noneho umuntu aza kumbwira ati, ariko nkabaza, ariko se aba bantu hari umuntu mu rugo b'amakuru bimeze bite? Aba bantu bimeze bite? Nza gusanga umuntu arambwira ati, no, turaduhungu tubiri tuba hariya imbere y'iwawe n'utumaneko two muri Dema dutuyemo hariya, dukodesha hariya, twatunda icyuma yababwiye, tuba twambaye icocero turya mu giturage turiyo, kandi niyo systeme bakoresheje kugira ngo bakore n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Aho birumvikana ko abanyarwanda bibaguye kugira ikintu, kuko muraganira gutyo muri batanu. Nk'uko Claudine avuga ati twaganiraga gukora umuhanda muri batanu, hakaba harimo umwe akaba yabyirukankanye tari mfite amakuru, hari abantu bashaka kugira gutya, bakaba baje bakamanukira nk'iyagatera, bose bakabakukunda. Abo bajugunya muri Sebeya, basugunya muri Rweru, abo bakubita udufuni, abo batera inshinge, abo bajyana za ntuza kubakeba n'uruhu bakagenda barwomora. Ibyo byose barabikora. Ariko mwibuke neza, Abayisiraheli bari mu Egiputa bahuraga n'ibirenze nk'ibyo ngibyo. Barabakubitaga bakakoresha ubukoroni bundi burenze ubw'abanyarwanda bari mu munsi, ariko barumvikanye ku mugambi. Umunsi umwe barahaguruka bose baragenda.